Urarifata kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, icyumweru kirangira. None nta n'umwe waje. Amwihamagarira byavamo se? Amwihamagarira nyisangira byavamo? Ari hehe? Mpamagara uwo nshaka, ndahamagara uyu. Allo chéri, umeze ute? Uraza se? Uransanga hahandi tugajya duhurira? Uri kuza n'ubundi? Ya chéri, ni byiza rwose. Watebuze se ko irungu ryanyishe yawe? Ntiwumva umukunzi? Tebuka pe, uri hafi yanjye. Yego, tebuka, ntaribi hamagariye ye. Tebuka rwose nkuzemo, n'ubundi nari nkukumbuye. Mwana, uzi impamvu usigaye nkumbura chéri? Yawe chéri, ni wowe? Chéri, ndahageze. Umeze neza? Meze neza cyane, uraho? Unsuhuza nabi, nawe usuhuzanya by'abagore. Komera cyane. Nari nanagukumbuye rero. Ngaho icara nyine tubiganireho neza, nicyo bitwaye. Nicare ku mupira wanjye? N'uyu ni umukeke rega. Reka nicara aha ngaha gutya. Ubundi si umukeke utaniye n'ibyatsi. Chéri, nawe rwose, chéri, nari nanagukumbuye rero. Nanjye nari nkukumbuye. Aha. Urabona ko mwahamagariye. Umva, urantunguye ahubwo. Nahoraga nshaka kuguhamagara, nkabitekereza ariko simbishyire mu bikorwa. Mbaza ngo byagenze gute? Nuko nabuze amayinite se? None se? Aha, byari byancanze. Byagucanze gute? Natekerezaga nkumva rwose nyine tusinzi, ariko chéri, kamanze mwibwire, iwanyu muteka ibijumba? Neza chéri, ushaka ibijumba kandi? Aha, n'ibirayi, yego pe. Ntarebe, nitubana nzajya. Ni ngombwa ko tuzagomba kubana. Ni ngombwa. Ah, ubwo mpise numirwa kubana se. Ahubwo se mujya muteka amashaza? Wowe se wabaye iki? Ufite inzara? Njye kamwibwira, iwacu batetse amateke. Inzara hose. Turi kubibona. Ufite inzara? Gusa se ahubwo mbwira niba nibateka ibijumba kandi ndabishaka. Ibijumba bijya abana. Abana? Ndetse njye ndi umwana? Njye ko ndi umugabo. Chéri, reka mubwire, tubwizanye ukuri, ushaka ibijumba? Shaka cyane cyane ahubwo. Umuntu w'ibogari ntabwo ikijumba cyamuyobora. Ahubwo wariye iki? Nariye iki? Wariye iki? Ni amateke bahora bangaburira. Nawe uripfobya, uripfobya. Mbese ubu wabigenza ute? Uripfobya. Ngaho ngira inama ukuntu nabigenza. Wakagiye ujya hariya kwa Mucoma bakakugurira, wenda papa wese akwemera. Ariko nawe uri umusore, ugomba kwikora mu ikofi. Nise niba nta kiraka mba nabonye. Ego ko Mana, ese bibaho? Nyine tu ni danger kubona ikiraka kuri ino minsi. Ubwo umusore nkawe utifite ku mufuka ubwo uri kumva? Nese nzajye gusoroma igihe icyayi? Chéri, kamubwire inkuru. Iyihe? Ni story ariko ni ndende. Kagira Yakira. Komera cyane. Buriya ni wowe mbashaka, n'ubundi irungu ryari yanyishe. Ubundi ni wowe wanjye, wowe ugira. Reka n'ubundi ni uwawe. Usibye ko Kandi biteye nawe isoni. uwawe. Usibye ko biteye isoni igo pe, ubwo sinzi ukuntu ugiye kubyakira. Binyerekeye. Oya, twese bitwerekeye, ariko ntabwo nzi uko bimbaho, niba nawe ariko bikubaho. Bigize bikubaho. Aha, agira inkuru. Chéri. Rero n'umuntu wo kwiba, sibyo? Nese chéri, nawe ujya ushaka kunyara nkanjye? Ujya ushaka kunyara? Yego ko ni story wenda gakumba. Ayiwe, ceceka, we ntabyo uzi. Umva, ayiwe. Niza kunyara, ninde utanyara? Ntabyo uzi we, uzi. Ndetse na mama wawe na papa wawe baranyara, na kaka wawe. Ntabwo ubizi wewe rero. Noneho ngewe, ayiwe, iyo zimfashe, iyo nshaka kunyara, ayiwe, zirananiga, nkumva mba meze nk'umuntu uri mu mihango, umva. Aba ari byiza. Ampaye, ntabyo uzi wewe ahubwo. Ukoresheje imvugo nziza ukajya mu Mwese muki, bavuga ngo iki? ukajya mu ki? Umva, Ukagira iki? mba ndi kumva nk'umuntu, umva, ziraniga nyine, ayiwe, nkumva meze nk'umuntu uri mu mihango. Nuko bikagenda bite? Ahubwo na gutya maze zanyishe, ntabyo uzi wewe. Ngaho nyine jya kunyara, jya kuzinyara zitakubera imihango. Nese chéri, ndihagarika hehe? Ndanyara? Ariko chéri, nawe noneho. Mani, nyereka aho ndanyara. Ese wabura unyara aho ngaho? Kandi chéri, uzi ukuntu ko ndi kubabara ariko. Wabuze aho unyara? Nibwo man nyine. Nyara aho ngaha. Aha hantu se? Ziramanukira mu mabuye, zirabura zaho zirenze. Chéri, nawe chéri, nyereka aho njya kunyara man, nyereka man, kandi ndi kubabara njye chéri, aha ntabwo nahihagarika, nyereka ahandi njya kwihagarika. Ubwo rero niba wanze aho nkwiyerekeye, aha ngaha ubundi hameze nka toilette, ntabwo uri kubona? Ese ubu ngubu wanyara aha ngaha chéri? Bakubwiye ngo ahanyare wahanyara, njye ntabwo nanyara aha hantu. Ubwo jya kwishakira. Ngira aho nyara ahubwo, ndi kubabara. Jya kwishakira ahawe neza, wowe ntabwo uri umusore w'ibigabo. Ahubwo ubwo ngubwo kanyende, nta kibazo, kangenda. Cyoho shinye utebuke. Ndabanguka chéri. Ndabizi ubikora iminota myinshi ugiye. Ariko byandemereye nanjye. Cyihuta nyine utebuke. Abahungu b'iki gihe nabo bigira urupfu. Uyu ni chéri cyangwa ni urupfu? Mu mihanda. Ariko chéri nawe ajya ncanga, ntabwo azi ukuntu inkari zijyana, ugira ngo ni imihango neza neza. Uwanyereka kotegisi ahubwo ntahita nsambara, biba bimbangamiye cyane. Ni danger pe, ni danger. Sinabivuze, ubu igihe yagendeye yaracyanyara amasaha n'amasaka n'amasakaramentu. Igihe yagendeye yaracyanyara. Ndaje, ngiye kurangiza. Wahabereye umugezi ahari. Irangaye. Ariko uzi ko irungu ujyanyishe. Ndaje. Chéri, ntabwo mbikunda. Ndayihanganye, ndaje. Ngaho tebuka, nta kibazo. Kuza kwawe kari amasaha se, uzaza ujya he? Ubundi ni ukuvuga umugogi gusa. Chéri, ndaje, ndaje, ariko chéri kamubwira akandi kantu. Uzi ukuntu man nakubwiraga ngo ndikubabara ukagira ngo ni ugusetsa se, wowe ntabwo byari ibisetsa. Ahubwo umva akandi kantu chéri. Yego ko man. Umva akandi kantu, ukuntu ndi kubabara umutwe, ngiye kwihagarika, nyaraga nkumva mu mutwe biri gucura neza, nkumva ngiye gusara. Ubwo sinzi niba ari umusatsi, ariko ujyane muri safari rwose. Ubundi se wanatinze, waranatinze. Reba ubwanwa buri kungana utya, umusatsi urinze kungana utya, uri mu Chéri, ahubwo uri gutinda. Niba turagenda kunyogoshesha ngo wowe reka tugende banyogoshe. Ubundi Ndi kumva se wagira ngo ngiye wiyogoshesha? gusara, wagira ngo ngiye gusara. Hariya hirya hariho salon yo kwa Jackson nyine tu, Jackson arabikurikirana neza cyane, ndabizi. Kwa Jackson yogosha neza? Yogosha neza cyane, ndamuzi. Maze niba wari wananyogoshe n'ubushize, ariko gutya ubu ndi kumva mu mutwe wagira ngo ngiye gusara neza neza. Kugira ngo bigende bite? Wajya ukutuza ukahagera ngaho. Sha chéri, ngaho mbwira rero. Ni byiza. Tugende chéri, sibyo? Ntacyo bitwaye, tugende, ariko ukutuza, sibyo? Nta kibazo. Bibaye byiza n'ibitsike babyogosha, sibyo? Jackson uramuzi, Jackson arabikurikirana neza cyane, ndamuzi. Umva ndabyiteze ngo chéri haguruka tugende rero nyine, Jackson adukurikirana. Ariko nawe rero ndabona nawe ari sinzi. Urabona iki? Eh? Urabona iki? Wowe mu mutwe se ntabwo ujya ukujya? Mu mutwe urangiye cyangwa mu mutwe ntiwaha? Ntabwo bibura, ndi kumva nenda nko gusara. Maze chéri ngo tugende rero nyine, Jackson abikurikirane, sibyo se? Ngo tugende. Turasana nyine, tuhita tugenda gutya, tukagenda kwa Jackson, turi hariya hirya nyine tu. Kugira ngo twagaciye hano nawe. Duce hano se? Ahangaha aha ntabwo mwizeye cyane nyine, tugahita baduceka ko hari ibindi tuvuyemo, ariko duciye mu muhanda n'ubundi nibyo byiza. Nkubwire, Guhera mu gitondo nta n'uko gutuha, ariko mana Inesi, ubu usibye nko kuvuga wenda imbwa ndakira aka kanya, wenda nkabitutura. Izi mbwa ziba zagiye, uko mba nashatse n'abakiriya nkanababura kwanza se wanjye. Ariko se uretse nta mbwa nategereje na rero nimenwa nzaza kugura indi. Ndabona niyo itangiye kongera mu kandi ejo bundi nayimeneye itangiye kumfata agasura kabi. Ariko se barasa abakiriya niko. Mutabuka, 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 simunakogoza se? Twogosha inyogosho zitandukanye: coca cola, ordinaire, isage, isugi, byose turabyogoza warayi. Uyu nguyu niwe Jackson ndamubwira. Uyu nguyu arakogosha neza cyane, arakurema pe, cyane rwose. Karibu, icara, icara. Wowe ntabwo wogosha, ni ari wowe mpamvu? Oya, ntabwo nogoshe. Ntabwo wogosha. Njye ni Ntabwo nyogosha kuko Afata nyine. Rero urumva uyu ujye umureba kirebemo chéri wawe, umwogoshe neza. Agenda avuga ngo kwa Jackson twogosha Mbese neza. Chéri wanjye ni igikuta, niyo ujya gushyiramo n'iwanjye. Wowe urifata ugatuka no mu kirango neza. Kiriya wihangane, komeza ufata, icara. Jackson, ntabwo uzi ko umukiriya ari umwami, mufate neza. Okay, ngaho fata nayo imashini banze ngo Ndetse nawe ugira aho gushyira imashini ku buryo ngenda akabati kawe ko guterekaho inoze. Ariko se wambwa, wenda nkukubise hano. Ariko chéri, Oya. umukiriya Oya. ari umwami, Si mutesi ngo nawe unoya. Urifata unuka ngo ndimbe imbere ya Nawe chéri. nongera, nawe nongera, sibyo? Nawe nongera, ni impamvu z'akazi, ni amafaranga yanyu nabizi. Rero widubwira nabi. Yego, nawe Nyogosha. Nyogosha cyangwa ureke, ubireke. Oya, njya Uhitamo. kuko Mari, uranyogosha cyangwa ariko unyogosha? se ko usanga amafaranga bimeze? Oya, wewe ndakubaza, uranyogosha cyangwa nawunyogosha? Muceceke. Fata n'urumuri. Buretse. Wowe mani mbwira, uranyogosha cyangwa Ndakogosha. Nahaguruke muri salon yawe noneho kwanza. Ndakogosha, icara. Ndetse hano uyu musaza afite amahane menshi, niwe wambwiye. Chéri, cece. So ndabona yahindutse umuntu, ariko wanyweye, wananyweye. Wananyweye, ariyo mpamvu z'uyu munsi. Uyu munsi ibijyanye nabi, sibyo, chéri wanjye? Goreka nkogoshe neza, sibyo? So ndabona rwose uyu munsi byanze pe, neza cyane. Hano twogosha inyogosho zitandukanye, hari inyogosho twogosha ordinaire, isugi, isage, injongo, zose byose turabyogosha. Ari mani, uyu munsi uranyogosha. Condition imwe abantu tujya tujyana hamwe, hari ubuhungu maze nogosha muri iyi minsi kujya mu mihango bigakomeza. Reka iyo minwa aho ngaho n'ubundi. Iyi mbwa nta nubwo iranyogosha kwanza. Njye n'imbwa? Ariko sha. Nanga imbwa nkahura nazo ubundi. Ariko ubundi Ngaho. Jackson, Ngaho buretse, uri kumva, mbogoshe neza, sibyo? Ariko nimwivumbure, sibyo? Chéri, Buretse ikintu. Aka niko kantu wambwiye katwo. Buri noneho ikintu kigiye gukurikiraho, urogosha isage, urogosha isugi, urogosha. Wari bunyogoshe isajya, ariko none ndabona byarangiye buriya muzi. Isugi? Nanga imbwa nkahura nazo chéri. Ariko iyo wambwa we nyura. Ariko n'ubundi ceceka, ceceka. Oya chéri, twigendere, yaba amafaranga yacu twari tuzi. Ariko urumva usaba kuva hano nakogosha, urumva wari ubizi? Amafaranga yanjye. Umva, wari ubizi? Ntukagaruke. Wakora iki? Oya, Wakora wari iki? ubizi? Yewe, uri kumva ikintu gihari? Chéri, noneho ndabona bya bintu byahinduye Aricara. isura, ndabona byahinduye isura, ndabona Oya. kuza. Iyo wazana inkota cyangwa imbunda ntiwamurana. Aricara, naricara, icara nkuzirika akantu k'ikabito, ubundi wowe. Mukoreho niba. Uranyogoshesha urwembe? Oya, iki ni icyogosha igiparu, wavuze ko nkogosha isagi. None isajya, none iki cyutemu? Oya. Reka, ntabwo byarangiye, ntabwo wanyogosha, reka, reka, reka. Tuvuge yuko unyanze. Ndabyanze, uyu munsi ntabwo unyogosha ubundi. Uranyanze. Tugende tujye muri salon. Reka, ndabona Jackson ubu bwahindutse, niba ari inzoga wanyweye, ndabona rwose nabi. Nimba we wagiye ugira inama kakabwa ko kameze nk'amafene. Ngakabwa yewe. Kakabwa kitwa Nabivuze uramenye. Kamwihanangirize. Aka kantu kavuga nk'isasu. Mwihanangirize wumve. Baca umugani mu Gifaransa ngo joma. Ewe chéri, bifashe tunagende tuve muri iyi salon, ndabona rwose nabi byaje, ndabona uyu munsi. Ugabanya agasuzuguro ku bakiriya. Chéri, mwihorere. Kuko hari Twigendere. igihe. Zanjye kumumwiro. Chéri, bari twigendere, ndabona atangiye Mumare mwiza. Bari twigendere, mureke chéri, mureke. Ariko nakwerekana gusa. Oya chéri, bari twigendere, mwihorere n'ubundi ndabona. Uri iki imbere yawe? Njyewe ubu rero. Undutira chéri. Ariko akakanura. Ndabona umunsi bwahinduye isura, ndabona umunsi bwahinduye isura. Chéri, waba bari ukaza tukigendera, bo twigendere. Ariko se mugende. Uramufata nka. Ariko ntabwo imbwa nkahura nkazo uyu munsi, kumva n'uyu munsi ibintu Ariko byahinduye isura. Chéri, twigendere, ndabona bwahinduye isura. Reka agasaro yawe. Izi mbwa zimeze ubundi bwajyaga ko mbona bwikwaga nk'inkoko.